ntekereza nyine numva shaka gufata umwanzuro tu kubona gute dushakanye dushakanye eh dushakanye nyine sibyo wirwa gusaba si buri munsi ibyo ntago byakunda ngo iki ntago byakunda ntago byakunda none se urabona nava muri uru rugo namusaza wanjye mukuru atarava ngaho kuko urumva bitabisebetse no se urabona amahiriza rae no kumutegeza akamanza akagenda la je negeze mukuru wawe wogiye gutegeza mukuru wawe none ngewe kiri nge na mwanya afite gutakaza kuko numva muri famiye yacu oya ceceka ceceka gusa ibintu bikiri kumbwira wowe ceceka iki ni ibintu byumvikana ngewe urumva ndi ndashaka gushaka ukunyumva neza umbwiye niba utabikeneye igendera ariko ndashaka gushaka rero twige muri famiye yacu nta muntu ujye ugenda mbere y'ubundi kandi brother wanjye urabona ntagarage ndirumva nagenda mbere se gute ariko ziko najyaga nkubona nkagira ngo uruzuye ubu nibwo nagiye kubona ko ufite ubugoryi bwinshi mu mutwe wari igicucu wowe kaza kuvuga ko ndi umusazi se urenze n'ubugoryi urumva atari umusazi urenze wowe wenda kubyemeza ushaka gushaka uza abakobwa birirwa banyiruka inyuma wowe narabihoreye nirwa mbaca amazi none ndakubwira utange kumbyina iby'ubugoryi gusa njye naje kukurindira se ahe umva nkubwire navi ntabwo ibyo bintu byakunda rega urumva niba brother wanjye ataragenda ari we mukuru ntabwo bishoboka ko nashaka mbere ye umva nkubwire rero niba udashaka gushakana nanjye ndarayo izina ry'imana no mu ijuru sinzagaruka aha ngaha kandi nuzana bitekereza kujya kumpamagara turumvikana nyumva neza nyumva niwe mbwira ndeba ndeba ndakura wahanye ako se wagiye reka amahane amahane se iyo mwanya wose nataye ubu ngubu ndi ijambo kuri kumbwira wakigo ryo ariko wagiye utekereza kuri nanjye ntekereza warandi igicucu wowe nuse urajya ziba aho ngaho wowe ubuzima bwa se rwa mukuru urumva bingana wowe biranganara ugomba kwihitiramo basi nyine ugomba kunyumva basi basi reka murindire gatabanza turebe ko azagiye ufite imyaka ingahe se wakicucu ufite imyaka ingahe imyaka 22 yose ufite ugomba kuguhitiramo ufite imyaka 16 se kugira ngo wumve umva ugomba gukura iki nicyo gihe urumva nari naranabibonye kuri igicucu wowe umva nkubwire rero guhera uyu munsi ntuzongere kumpamagara urumva ntuzongere gutekereza akantu kose karimo izina ryanjye ubu ngubu njye nawe ndagukarabye none si sheri tegereza mukuru warongorwe nyine sheri oya sheri Nana! Nese wabaye iki? Ufite ikihe kibazo? Ndikumva utungana wabaye iki? Mirambo, wa musore dukundana ntabwo arashaka ko dukora ubukwe. Wow. Nose kuri kwivugisha ngo wawe urumva ari wawe koko? Koze nubonye umugabo inkuru yo kwishimira ahubwo dutangira imyiteguro y'ubukwe nase urumva nava ngaha umusaza wacu mukuru atarava ngaha akwisi akungiye sinibaza n'impamvu tuzahura ngaha tukagumirwa kubera ko umusaza wacu atarashaka nase nyambura agira ngo dukore iki kindi reba njyewe bamaze kungatira baranyanze nk'aho ari burundu nese ubundi wamwereka tukareka no kumwitaho kwita ku byacu none se nadashaka tuzagumirwa yuko famiye yacu nta muntu ujya ushaka mbere y'undi koko kuko nyine bagomba kubihindura rero se uzagumirwa kuko musaza wacu ananiwe gushaka utuze twita ku bibazo by'abandi twe twiyibagirwe nyambo nanjye ubwanjye ntabwo nzi icyo gukora pe ni ukuri kumana no kubikipe musaza wacu akeneye kuganirizwa kuko ntabwo twazabivamo ngewe ibyo ntibazabinzaneho nonese nyambo urajya wabigende gute nk'aho ubwo ngubu ubundi ubu tuzakora iki basi niba twakwicara tukamuganiriza nanjye simbizi tumuze turamubwira ngo shaka umugore turamushaka turamubwira ngo nanagiye gushaka mbere yawe turamubwira ikivugishije ukuri mbwiza ukuri nawe ikintu wavuga ari wowe nanjye simbizi usibye kuzategura ubukwe ukabona nyine akisanga twamuha invitasiyo nta kindi kintu gikenewe nanjye ntabyo Ese ibintu muri kuvuga ndi ku byuma cyakoze twitongeye umusazi pe muri kuganira ku by'umupasiteri hey ngo niba atari umupasiteri ubwo ntabwo ugira ikihe kibazo
bintu byayobekanye amazu gabuze twifite ibibazo nk'igihumbi twasaze mu mitwe nawe ukaza uze kuducejereza imbere ucejereza amazi icyo kintu twaje tukukugisha inama eh muri kuganira kubikitse ngo ndi kubona wagira ngo hari umuntu wapfuye abantu bifite ibibazo nawe ukazana ngo umuntu wapfuye ndetse wapfuye aho ngaho hari umuntu ugeze kuvuga ko wari kumubika ko niba ari n'ibibazo byahabaye abantu bavugana da ari ico se ako nsa ubundi uri twebwe nago wasara reba umuvandimwe wanjye nana agize amahirwe yo kubona umugabo umushyira mu maga akamugira umugore inziti zibaye umusaza wacu ngo nuko atarashaka ubundi kareba muri inshuti nkubwo umumariye iki niko shaka we kiramani okikuruza mu mahwa Nuru rumeze nk'uruduki wagira ngo nurufuka rurimo imicanga cibirayi bipakiye muri kilo jana Wenda basi wowe yakumva Tabi Nashka Urashaka Gasabimbwe gufu anda hano Jenga abaje bazi kubyara ta Nzaba ndareba nzaba ndabarekwa Chonga hotore ngiyo ni muyibwire. Zimwe muyihaga magufu. Ni muyigani ze yabado. Bite. Bite amakuru. Njiza ni meza. Ufite iki kibazo? Duru nurubaga nkuru boho. Tabi uri kuntu kawe mfite cyane cyo. Ugiye gutuma se utazera muri rugo kubera iki? Ndese. Wowe Ubu kurese ningano ufite n'uruho kwicara ukarya gusa ntago ushaka kwibwiriza ugatereta umukoro korungana ubwo nje wanyereka ahantu bakibyariye nkareba ikintu cyasosotsemo kiri kureba oyibyo tubyihure n'uzo ncari kibumbye nkuko nguko uburerebye neze neze ubona ukwiye kuturumbira ugafata abashiki bakabaheza mu rugo kubera kudashaka agatsinda rureba nk'iki narwo n'uzina gutereta n'iki cyane nabaheje mu rugo gute Ubu se utadeze mu rugo byibuze washatse utuvira hano ngo natwe duhindira dushake Ubuze mwabantu mwurunu rumeze nkuru boda boda ntacho rwaba Ujya hehe ari kugiye hehe Ubu je kwishakira none ngo ngurajya uragenda ujya hehe Ikirango cyako umugore ugasubiza uzashaka ryari Dore uko ari kuba mwigisi turwaye Ntabwo ushaka kuva muri rugo ngo duhindira ariko twigende Wagira n'urufufuma Sabe none ngo amutuka gutyo umwanditsi tukamuganiriza dutuje Akuru kuganiza uganiza ibi Wizarumva Abakobwa baravuze ariko Eh ganya Cyane ya hari aba mu rugo abakobwa banga Tutadwana njewe Dore Hana ngo usaba abakobwa hana ngo usaba abakobwa usaba akoma kwiki nana umva bro umva basi tuganire sibyo Subize kuri mukuru kuri twa muhane mumushireho inama wenda razita Nubize kuri mukuru kuri twa None se iyo ubona utugumisha hano mu rugo reba nk'ubunana seri we yapfuye uko bashaka bakuru ubukwe yakavuga ngo nago yagenda mbere ya musaza wewe mukuru ari hano ntago ushobora gushaka umukobwa utereta basibuka umugashakana natwe kaduhinze ubu se umushiki wawe nujya kumutanga afite imyaka 50 urumva ndeba gute mu kare gatona urahinduka tome ndakora nk'udahari ngira ngo nurudumu subiza ibibazo kubera icyo udatereta abakobwa barabuze abakobwa baburi hehe bakunda no se nabatereta mbakuye hehe no maze rero reka ndi nuko mibirwa bibunza hano hose urangwe ngo abuze umukobwa sibyo kandi si yo kwa mukamana naga ari hari buretse kumujaniyo si ruko idumba ari kuko nguko nje murundekere ndubirandure mwizi mihanda hanga Nje ngwere kini urakatira ha unaje hanga abo bakobwa kiri kuvuga ngo babuze nje bwanje ngifashe kubashaka murebe ko kitaraba ikintu kizi muri ku byemera tujane tuzengurukane tuje gushaka abo bakobwa uri kuvuga babuze aranirete agutete azana bazana kurongorera se oya byo kurongora byo nawe bijaka ako se wa mugani wazamukugira n'umugore umva mbese Ibyo mugeze kuri mutware rero umushakira umukunzi amwiteretere ni nabyo bizamugira umugabo ngira atoneretere umeze umukunzi ngenera ibaze ariko nkanje nsabe umuntu umwe nabyo utubwongo ntabundimo ngavuga ugendemo ngeretere umukobwa byakunaniye umva kugenda ukamwambira ati nyine ngiye we naragukunze kandi nyine tugende nsaba bimvugiye ako se niko vugira azamukugira umugore mana yanze nje tugiye kugenda Nimpere ku muntu ngakubwira ibyo uravuga ubivuge Ye ndagire Fosh
Nerule se nu nu rufu. Kandi ubwo ni imbere. Ni muzana muhite mushaka. Ye nya nya ye nya. Tsa. Ni mugaruke hano atabonyesheje. Icinca ibintu byose ni uko nabantu banavukiraga mu bijyo. Wakwereka nk'iyi wacu. Aza muzanye. Jimbere. Gende je gushaka umukunzi ariko iyo ngana yawe niyo kubura isingo. Kumana uturira ibiryo turira ibiryo. Ipanaro bibaga byanze. Sa nako abanyamagambo ugende kumushakira umukunzi. Wagira ngo wari uyu munsi. Cyane isuka. Uri kuri gatibi. Uno meze nguruduki. Wagira ngo barupombye. Niruru guhumeka gahanga niruru kugakura hamwe. Sanje yego ndisubirira niba ruko nguko bimeze. Subirayo. Ni njye gutereta njye wundu uri kunjyanamo. Kino gihaze mu biki Nyura hatugende Kino kimega nikitwa mu rugo Kirabite Kigwene neza Kugira ngo anyagi Habwo Agira bana kino Oh yeah, you go tell it. You go tell your kuruka mugi. You go tell it. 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 Bites. Nti nakuramukije. Makuru y'iminsi. Imeza. Uracyaba handi mwabaga. Eh, nako turimuka. Ni okay. Nagonda dasiye kwimuka. Eh. None namahoro. Eh? Namahoro. Urumva? Tukaje dufite gahunda yo gutereta. Noneho. Kwagiye. Ugiye gutereta rero? Nyine twari tugiye gutereta urumva sabahise ambwira ngo nawe uri umukobwa ngo nze ngutereta nyine eh cewe kiratuvugishije kuri wowe nawe ubishobora ngo nawe ubishobora kunereta nyine urumva uranega amatwi ngutereta kira uragwaye ariko umeze neza umeze neza shaje ndabona wasatse unterete nyine urabishona ntereta nangorana eh aje ndafite akanya nereta eh tsa tsabu rukunya biraho ngo dukorane iki harya tsabu rukunya kurira iki kanze maze nsaye amaze nsaba abantu ndahera umaze kunereta kanze katuyihangana Je suis là pour vous dire que vous avez dit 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 que Comme tu vas dire? Eh? On va. Mais si tu veux voir, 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 tu veux Non, tu dis rien. On va de mourir au goûter. Ah. On va. Adjam Guillet. Mourir au goûter, tu es courageux dans la magazine.
mbuje bwo gutereta kwa ko kuri gaha ngo tutaziranye na urahindura izina. Oh eh kanje bakwita nti. No kubunzi ntabwo nzi wanyu wagiye. So uvuze ngo dendera amazina se. Sawe nsek. Kira. Eh. Kanako karan. Sawe. Tsikanzane sawe. Kazane sawe. Ta. Nane hagezweho netwa n'abasazi kwere. Shaguse ndagira ubwo ndenda gukunda ariko jarawe wataye ko nota kabeza. Amaze nijijisha. Hagiye wari kare gutuma none? Eh, tsa. Twari tumubwire ngo iki? Cyangoye cyakazi nyine ndagutereta babize nago ari ibintu byahe hagi vyaka rambwe ni wabimwigishije urumva peri urumva twatuye mu rugo hari ikibazo twita tujya gushaka umukobwa nyine ndi bubwire ko mukunda ubwira jewe eh ubwira jewe sabe umbwiye umbwira sabe Sasa wewe bivuze. So muraziranye ye muko. Cyane wandi nsanzwe tuziranye. Ndamuri ngiye gusinya ngo mwe kambwe ibintu byo burafa nk'ibi. Hmm? Ukamwe wabumukije ibintu byo bafika bivugana ntabwo ameze neza avuga amajambo asa kuma yacikagura yacagagura. Eh yemwe. Akumiro. Uranze imbere y'urudomoro. Eh? Nye. Ruko nkubiri kwihina nk'inyuguti ya cha wumvaga nta kibazo ufite. Eh byakaze rero ngo gutubireke. Tugende. Uje. Tugende n'umwanya maze umpagaritse hanyuma ubwire ubuze. Umvarata rigiye kukugirira. Sibyo. Mukira mu magambo gakuvuye ku mutima amagambo gajyohereye. Amagambo ava ku mutima gute se? Muri make waje kumbwira ibintu wewe ubita kuri rugo rutima rwawe ukambwira ibintu bakubwiye bagutamitse wowe tukabimbwira Sabi bare ntongera kunyara Nimba jo wankunze Ziba Nimba wankunze ntushaka kumbwira ibintu wewe wumva bikubira kuva mu pane bibyurira rugabo rwose Sawa bye Numwanyi magati hano Mubwire Rovio umbwire kumukunda gasana biki Rovio Nashkanyo Ariko bujya kira Rudzwe neza wewe. Rovio. Asha nundi musinzi wa kumfinatisha nkuko. Aho nkundi umuntu afite natawo. Nako tuzongera kufinata. Sawa. Kandi kya nusuye no kunda munsi. Sawa. Eh? Suye no kumvugisha. Sawa. Sa. Tabiki. Kateye neza. Naterwa amabyi kumuntu. Runo ruteye nk'urudumbari. Wagira ngo nurubini. Ta. Ta. Ah, yemwe zagoranye. Narinzi ngo ninjugiraga ibibazo nje nyine. Nawe uru wacumwa? Hmm? Umukobwa mwiza kuri akunyureho nta na rovi, nta na muraho. Nta nuri mwiza usa nabiki. Uri simbi gatsarimana yatatse ikagasabikisha ibineza neza biri gusabagirana mu mutima wanje nkajyoherwa ntiwanavuga uti ndaguhobeye ibi byo gusomana by'abasirimu ntiwasoma umuntu eh ameze nk'urunu rw'urubuye bateretse aho ubusishaho niba udashoboye gukina icisi Uraja gucenga nkwa mu kijuru. Aramurariko. Ee duteretse nk'ibidomoro. Tubyimbye nk'ibidufu. Zagoranye rero ko. Tahe. Ee twigaranzuye nk'ibitubura. Ee twari turaho turakomeye. Eh. Tumeze nk'ingegera. Urumuntu ari kurubwira ibintu. Nanane.
ngane ngansabe rugufure kasurugu rugufune kubayi nayo ufite ubwoba ejo nyanyashwa jimbere y'umuntu sabe sabe mke kofu cyakaze akaranga ubuguru bwa mu mamesa mani kwabari. Ubwo bose bose bari baraho muri cyo cumba abazungu bane bagera ku icenda nje ni ukuvuga ngo ni nkaho nari magararanye na Kiriho Fasi umuzungu twa Kiriho Fasi Kiriho Fasi arambwira ati no umuzungu nagabaho sabi weho ugiye kunkorera akazi kameze guca kubera abazungu bose nari ndi kubona bankunze bahunze bari kuja baransekera ariko nimenye ngo biri kuva biri kuja no Kiriho Fasi arambwira ati fata ikaramu n'urupapuro aba bazungu bose ugiye kubandika kwise turi muri cyo cumba ndavuga njyewe ngiye kwandika abazungu bose baranga batugiye kwandika abazungu bose baranga numva umubiri rwose rwose gubaye nk'ugunsotsosemo mera nkaho mbese banshizemo safura y'amavuta ntangira kubira ibyuya nafata ikaramu ngatitira cyangwa ikaramu yikititiza impapuro ziratoha ziranacika gurika zose zose zisigara nta rupapuro na rumwe mfite Kiriho Fasi araza arambwira ati uwo muzungu witwa Kiriho Fasi Kiriho Fasi araza arambwira ati tabi mu bantu bari hano ni wewe twatoranyije ni wewe twashimye ugomba kutwandikira abazungu bari hano arambwira ati gira umutima gukomeye utwandikira abazungu bo nje ni kuramo iby'ubwoba ndabandika abazungu mbashira kuri lisiti ariko ntaho wavuga ngo iyo umuntu agiye gukora ibintu bimukomereye cyane ubwoba ntaho buburaga sibyo n'undi nanye ufite ubwoba n'usundi twabize nawe rero ihangane ibyo bintu byawe byo kwigira nk'igishimbo caraye mu mazi ukidumba ari kukaba nk'urufuru rugutumuka kumera nk'urufuro ubigabanye sibyo ntihongere kuba nk'ikintu kidumbaraye ugira umutima gukomeye umvura umuntu w'umugabo nyine tinyuka urashoboye hey ninyuke none numara gutinyuka tuje mwarura rugo tujye gutereta nde ntabwo umukobwa tujye gutereta muzi tujye gutereta yisha wiki yisha ayisha nyine yisha ayisha yisha nyine sana ko byavamo nabo natetayisha ego kuguzugu ako asiburu kwidumbarika kubwo njewe none nanditse abazungu kuri lisiti nase gutwandika abazungu kuri lisiti no gutetayisha umva gikomeye ujane mbaguhereza ubandika se bwandika Kiriho Fasi uvuge ngo none Kiriho sana ko natetayisha ngo bivemo njewe umva nkubwire wikwinyeganyiza ndavuze ngo mujoni gumwe ikirakunanira ndagufasha ariko nawe ubu kuko abandi bagabo baje barabyara wowe uraho umeze nk'imbwa tujye kumutereta nyine kuba ari kuvuga gutereta suka aba nkuru furanende twabivuye mu zundi tereta bifashe iki ushaka umugore muzini mushaka uzamukura yuko ntabwo yankunda na Muteresa ninde se ufite gahunda yuko azaza akakubwira akagukunda se nje kongiye kubimubwira abahungu ni bo bafataga iya mbere urukumbu sa akira nkukira hemye cyane mwari muri ariko akukira uzigiye babo bimbarije cyose urahimbaza urambaza makuru kangaye okay urumva makuru y'iminsi se kira wasaze ahubwo bari bambwiye ngo uranshaka niba bunateye dutebe tubiri eh njye nasaba bitwagushakaga ni amahoro se urumva nje nasabi twatuje gutereta wiki wowe nande nje nasabi hakujye uba muzima
Eh? Ugi ba muzima? Okay, nta kibazo. Ngaho nereta. Ngaho nereta nta kibazo. Urumva? Warura ariko. Shakira kamubwire sibyo. Jumbabarira na time yo kwangiza ibaho pe. Byatugoye twaciye mu nzira nyinshi ngo ujya tugera hanga. Nyine se ibyo bintu byaje gute wabaye ikibundi wabaye kino muntu. Kwaje gutereta. Nyine na leta twumve. Amakuru y'iminsi. Ni meza. Mwashe kuneta wena tsabe. Tsaba riye se gatari kuneta we. Tsa. Nkuburanyaragura mu matwi. Ewe shawasaze. Ndibira no kuri ngo umuntu ngo no wikigari ngo nje ngo mbago wino kumbi cimereye nkurufuro wagera bari kukimesheje. Yene nje ari numura kabona nibihura. Ano kugira ngo kiki muvugire ngo love you. Kukiri muri bwa ngo nanane ngo ngugu munsi ngo kondi kubona ngo gusa nkugweje yewe namba nako ntuburanyaragura mu mata ana n'ikintu nge mbivuga kani kubitira muri nya inkoko tera neza pima pima mugashimi sako nabuza ho mire kuno nawe wa mushutse ninje burawa wagiye kucenda ayikubwira ningo ako nange zibura ko na burage tujye tugirana ura nana umuntu zabunutirita ara mungu amugushije ntihoreye ntirekeye ntireke twipimire mu mufuto w'imukosha pimaneza noneho rona mushiki wanje nyambo se oya nana nan urumva mushirewe yaje kumutereta mu propose no kufite ubwo bariko giki rega turagutinya nyina urabizi ariko nta kibazo cyanjye byagorano ufundana nawe ariko nacyo eh kura urabizi ko byagorano ufundana nanjye ukabura gukora iki rero tsa oya mugira hanyuma nana afite umushiriba ubukwe nyine ubwo none ha musaba ko bakora ubukwe aramubwiye ngo nago twakora ubukwe nago bakora ubukwe narashaka ariko ni ikibazo niwe mukuru ariko gutereta biragora rero twa tuvuze ngo reka tuze tuguterete mbe mfite umukunzi none agira ni muri makini nge bahagiraho tu ndi shwa ya nyuma yego ndi shwa ya nyuma nyine usanze nta mukunzi ufite tebuka ko hari umukobwa arahirye ngewe ariko none ufite nabo uyoberaho ngewe ishakaze noyimugabo shaka mbugire banze wowe banyibara nakuroze tuta ko wasaze jangoye gutereta byagoranye byakuzanye wowe ugiye byagoranye byakuzanye birarangiye kira kara byakuzanye birarangiye nasubwo turasaje kuvuga tegayishura umunyamahane ariko rero ari kira reka mbugire sibyo nago ndi umuntu wakure nge twarakuranye urabizi cyane ntabwo kwa kumenyera kuri ibyo bintu nawe ukagusaka ngo bazumune nta kibazo uhura nacyo mu buzima bwawe ntabwo narinzi ko wapfumuye ka no gupfumura batwangi ibyo nibyo biri mu byakuzanye se bere cyo utinye ko arashoboye bere cyo kaninyuke wi ada wowe kandi njewe ndaguhamagara nkakubura ugahindura uhindindi nimero yagiye yayindi mva nyishyura kira kuba mbaro nyishyure sa ako wanyene imboye amafaranga yiranga ara yaramenze sa tugende nani sisonero ugahindura nimero cyakaze kandi muza mwigisa abana bese wanyene ayimbo ehe ungo ehe cyakaze sa urajese kandi cyakuze takirangije ugenda kandi ari ushaka Ukungana,
nta kibazo ugihura nacyo mu buzima ko narinde ku telefone urugiye gutereta byagoranye waretse nkabireka ahubwo sigeze nigeze mbikwingingira ahubwo icyo gitekerezo n'undi munsi sibyo ntuzongere kukigira mu buzima bwawe Burasa bingiye nitumye muntu buriya rimwe na rimwe bavuga ngiye kumutereta ntabwo naba nkakira ikirofu ngiye nyamutereta metana na rongorera rimwe ku munyakibungo iyo abonye akanya ko kwiyemera nuko virayo rimwe uraterettaga mbese mama nawe waje mu bandi kwiyamamaza nanese ntiyemera abo bango ndi umunyakibungo reka mba mfite ikiyo ntiyemera nawe wese w'umunyamusanze wowe wiyemera niki Ibirayi ako nange nkiyemera ni igibitoki uzi wacu ari ahantu bitarukira irukira reka nkubwire mana n'akarere ka ngoma ariko akaba kinkakaseho uri kubyumva ntabwo watuje geto n'uzi ubuyobozi dufite inyungu y'imari tuyikoresha neza amatara ku muhanda imihanda amakaburimbo hari n'uwabaza gitifu w'akarere k'iwanyu akabaza mitutura muzi yakugati siyo ngegera duhuriraga muze gahunda gitifu washo uwi wanyu uzi ko wasaze uzi ko tari muzima mwana ntuhahera ukukihavara hari ubwo ujagayo wenda ngo umenye n'amakuru gawe gwe baba n'ibintu biba byikarakaza noneho ubu ngubu uzi noneho nta muturage ikigira ibiki ugitinya kugendera kuko amatara ku muhanda ariko ibaze ngo kibungo ngo igiraga amatara ku muhanda ifite buretse gatoya ifite nanuza ifite n'imihanda ubwo muzaze tubaheho Muzaze tubaheho ibirayi bya gasore koko ngo bya gasore nta kintu mwaturate iterambere ryacu noneho twebwe reka nze nkubwire nta kintu umuzungu wese uje mu Rwanda ahitaga avuga ngo ntaho ndagenda ntageze ko bansanga nimba udashoboye gutereta sinuko banatereta nimba udashoboye gutereta ujye ubwira abana na nyambo baze bagutereta uranyumva neza kanari watinze nkuko ndagukunda duhu gakurwa n'iminsi n'indi kandi munyobwa bwa bundi kagere inawo mvuga arumwe umva nkugize uri muzima cha wasa ubundi kuba umusanze ukuru w'umusanze nkaba umunyakibungo iki ni cyane Gunugu ikigari ngo rubaga ruko Andreba zakavushira neza zikora nibi bite ari bide mwebwe Eu ti meze nk'uruvide rwanito. Je ntabwo niyumvisha ukuntu hantu nka mudafite ikosora. Ibyo bishoboka bite? No. Bebe, ni gute wasohokanye hantu nkanga batagira ikosora. Bebe, no. Nakosora mufite koko? Wow. What? Ikosora imbaraga z'abagabo. Wow. Darling, mbaba yibanga. My boo. Yes, darling. Ikosora, ntirikabure mu rugo rwanje. Of course. Umugore wanyu ikosora, ahorana akanyamuneza. Ushaka kurangura ikosora, hamagaze umunyezi uri hasi.